Erega Dativa mwiza, saro risumbye abandi, inseko iseretse udususuruke. Ariko Dani, n'ubu nturamenya ko mukunda koko? Yego, njye ndi papa Tanu, ntabwo nabyemera. Nta bintu byinshi mvugana nawe, reka nanagukupe. Ariko bro, uratinyuka avuga ngo Imana ntabwo ibaho? Ngiye papa Tanu nkajya guterera mu rugo kwa Dani. Subiza uwo mukuzo mu nzu mama Tara. Subiza mu nzu. Ndabona ari ikibuno. Mbese ni mwarimu ntabwo wishyura minerivare ku ishuri? Wajya ubyigira mu ishuri ugataha ubizi. Reka turebe. Gusa ibi byakunaniye. Ibi byakunaniye. Utu tubaho utu. Very simple. Kwa papa Taramura. Neza, amakuru. Runi? Murakomeye. Ni wa mukobwa wawe? Ntunganye gutya. Umukobwa wanjye rwose. Ntitwahembye ejo bundi. Ntunganye gutya aka kanya. Ahubwo se kutazanira abashyitsi nyine ntabwo Uko ushobora ugeze mu wa kangahe? Ntabwo avuga umukobwa wawe? Aho ageze hose inyandiko ni hasi. Njye nandika gutya. Umuntu w'umugabo nakwandika ibintu. Gusa ubundi Ese wamwigeze? Mwicare, mwicare. Gatebe Mwicare. kika. Tara, basi usigaye wigisha. Uriya w'umukobwa ndimo ndamufasha. Yigisha iki se? Umuntu yigisha umukoro n'ibitari. Ntabwo nibyigisha. Iyo umbonye ubona nakwigisha. Aha ndimo mufasha umukoro, yagiye mu ishuri agataha atabifashe. Umwana wanjye nawe ni umuswa ubu ntubona, nubwo ngiye kumufasha gukora umukoro ntibizabatangaze mubonye nzanye. Nshobora kumufasha umukoro akabona zeru da, nk'umuswa mubi. Niko rayika rero nk'ubu ngubu hano baduhaye 20 guteranyaho 3, ubwo bivanye na kangahe? 20 guteranya, ntabwo mureba se? Bivanye na kangahe? 203. Nk'uyu nzamuye igiti cyane kuko nzakigenza intego. 203. Papa Tara, oya sigaho papa Tara, ntabwo ari byiza kubwira umwana we. Umwana umubwira neza, kumwegereza, ntabwo kumutokinga gutya umukubite cye, kumubwira nawe ntabwo ari byo byiza. Nta n'ikintu yazaba. Ariko se urarinda umbwira gutyo? Njye ntabwo ntanga minerivare ku ishuri, ntabwo nishyura. Ubundi yakaba yava ku ishuri abizi byose. Umwana nk'uyu 20 guteranyaho 3 bikamunanira. Ariko papa, uzi ko umubise urushyi rw'ingaje mwarimu yankubise nziza ubusa. Akoze ubusa. Akoze ubusa, akoze ubusa, wowe n'ukuntu muzi n'amakosa nk'ayo ngo mugira. Ubwo se ngo yaguhoye ikira? Ariko papa yanzize ubusa. Yambajije ikibazo ngo nsanze inoti 2 ya 5 n'igihumbi natora iyihe. Kandi n'ubucucu bwawe wasanga utarahise umubwira ko watora 5. Ubwo se 1000 wakigereranya na 5 nyine? Nawe ni nk'ibyo yashakaga ko mubwira. Wamubwiye ngo iki? Ariko njye ko munsetsa, ubwo nawe gutora 5 n'igihumbi yo nyisigiranye. No, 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 no. Igisha wiga mu wa kangahe? Ubaye wa kangahe? Wa 3. Si papa Tara. Umwana niwe wita umuswa. Papa Tara. Rahira. Okay. Aho usubize dore aho nibereye. Rahira ko atagukubise ingingo. Umwana ngo ni umuswa, ni umuswa. Ariko ibintu bibereye hano. Ibintu akantu kabaye kera. Kahise wa. Uyu papa taroreba rero bariganye kera mu mashuri yisumbuye icyiciro rusange. Hari isomo ryari ryaramunaniye bizwi no kugira mu biro by'umurenge. Umwarimu iyo bazaga kuduha amanota, umwarimu yazanaga impapuro azitanga ku murongo, yaheraga ku wagize amanota yayo akamuhamagara, yabaga ari papatara 0. Dukora test rero y'akarere, bazana amanota, mwarimu atanga urupapuro rwa mbere arahamagara 2%, usanga si papatara. Ni iki noneho bya bintu bazanye Imana ikura ku cyabo. Ahamagara undi 4% si papatara. Papatara kuko twicaranaga kanyagenda sindara amajoro, naraye amajoro, amaguru mwibase y'amazi nsoma byose byari bindi mu mutwe, biriya bibazo byose narabisubije. Nawe ibi ntibizashoboka. Agira ibikabyo. Barahamagara bagira uwagize 50%, papatara bataramugeraho, hasigara 5 bahamagara, papatara ari aho ngaho. Ubwo agasohoka gatangira kuza mu ishuri, abantu barajujuba ati papatara noneho yabera kuva kuri 0 kugera kuri 70 nangahe, ubu bari bageze muri 75 muti yatwite tutaramwumva. Haza gusigara impapuro 2. Ubwo mwarimu azifata gutya ahagaze imbere, naho ashyiramo akantu k'agapoze, twiteguye kumva abo babiri ba mbere kabisa, mwiteguye. Abarahamagaye, ahamagara undi muntu twumva si papatara 78%. Ubwo twese dutangira guserebura tuba papatara nashaka bagize 78.0001, ariko agize aya mbere noneho yabaho mu ishuri kabisa. Tugiye kumva twumva mwarimu abaye nk'ukunda ishuri, akunda isura. Iki kitakizeho izina cyabonye 0 n'icyanda cyore, twese tugwa mu kantu turumirwa, dusanga ni papatara. Abarongera akubise 0 yiwe. Nuko byagendeye papatara. Mubona uyu mwana mugire ngo ni mwene Samusuri wazukanye isunzu, isunzu yarivukanye. Umwana nubwo amurenganya, umwana azi ubwenge. Ndasebye kabisa. Ako se wa mugani, amakosa nirirwa ndenganyiriza abandi, banabanje kureba ko njye ndi shyashya. Niyo si tubayemo, niyo si tubayemo.